Iyi saha twenda gusatira umwaka mushya wa 2022, nongeye kuwifuriza umuryango wanjye urimo n'umwana twibarutse ku itariki 14 z'ukwa 12 2021, twise Berwa Helga Shayiro. Mbifurije umwaka mushya wa 2022, uzababere umwaka w'ibyiza gusa, uzababere umwaka wo kugira ngo tugere ku ndoto zacu, ku nzozi zacu twifuza. Uyu mwaka wa 2021 waradufashije kubera ko niho twafondeye ubuzima, niho twagize umuryango. Imana iduha kubyara, iduha guheka, byinshi yadusezeranije kuva mu bwana, hari ibyo yakoze, hari ibyo iri gukora, hari n'ibindi yitegura gukora mu gihe kiri imbere. Turayishimye rero, yumve yuko muri uyu mwaka tuyishimye kandi tuzakomeza kuyishima. Ntabwo wabaho udashima Imana kubera yuko niyo yaturinze kandi niyo ikomeje kuturinda. Ntabwo rero Imana yadukorera imirimo nk'iyi ngiyi ko tutabura ubutura imivugo, ibisingizo aba yaduhaye kugira ngo dufatanye ubu buzima, kuko tuzi neza yuko ari ryo shingiro ry'umubano, ni rwo rwibutso ngo uyu muco udahererekanijwe urazima. Natwe rero ntabwo uru rwibutso twarwirengagiza ngo tururenze ingohe, ahubwo rujye rutubera ibyiza gusa. Ngiye kubatura rero umuvugo si umuryango gusa wanjye, ahubwo ndawutura n'Abanyarwanda bose. Umwaka mwiza utagira uko usa, nahoze ndota kuva na kera, ubwana bwanjye nkawuririmba, 202 1, werwa itaha mfite Eva wanjye. Eva muto, isimbi ryanjye, hogoza ryanjye, gutura iwanjye ubuzima bwose, ngahora nkwita amazina utazi, iseka isendereye amahirwe, byagutoza kugana utaha. Dore ubushoje ufite uwundata, mu gihe nk'iki ubu ndamuruzi, magara yacu ko turi twembi, akeje abiwe acinya akadiho, kubera ineza ibahora mu nda. Helga wacu ugahora uganje, ugana aheza hazira icyago, ugana ishuri riguha ubwenge, ufasha abandi kugera indoto, kuva na kera uhora ubitozwa. Berwa iteka amagara yacu, ganza iteka zahabu yacu, tamba iteka akarabo kacu, tsinda iteka igitego cyacu, rirwa iteka buzima bwacu. Kukuba hafi byo birasanzwe, tuziga byose tuve imuzingo, u Rwanda rwose rugana ishuri, rutsinde icyitwa ubujiji bwose, ukuri usanga rufite intyoza. Berwa Helga Shayiro, Imana yacu iduhora hafi, iguha ibyiza bigana ibindi, iguha ubwenge buzira icyasha, umwaka utangiye w'amahirwe. Berwa Helga Shayiro, umuryango wawe turagukunda, uzakomeza ugire ubwitonzi, uzitwa uwitonze. Reba neza, useka neza, ufite inshuti, ufite abavandimwe, abo bose muzaba muri kumwe muri uyu mwaka wa 2022, baragukunda, bambwiye ngo gusuhuze, nabo bazataha ibirori byawe, ndabizi bazaseka, bazatwenga. Uragaragiwe, nturi wenyine, urihariye. Mukecuru na sokuru baragutashya, baragusuhuza cyane, inshuti n'abavandimwe. Jya uhora witonda kandi urebe kure, utekereze byimbitse. Uyu mwaka azaba ari umwaka w'amahirwe, ishya n'ihirwe kuri wowe, umwaka w'ubushishozi, umwaka wo gukorera Imana ukiri muto.